Hello guys, twari tumaze igihe tutabasuhuza cyangwa se ngo tubasusurutse. Hashize igihe kinini channel yacu isa nkaho yasinziriye. Uyu munsi tugiye kubagezaho inkuru y'icyaro ndimo, y'umusore nahuye nawe n'ibyo yatugejejeho, uko yari ameze. Shumi, hari abantu bababaye. Utazajya ubona umuntu wese aseka ugire ngo arishimye. Hari n'useka ari kurenzaho. Hari aho usanga barise abana ngo nseka mbabaye, nabyirutse mbibona na ba Nzabando ndetse n'andi mazina. Okay, icyaro nagiyemo ni mu karere ka Gakenke, mu murenge wa Cyabingo. Nigeze guhura n'umuntu usa nkaho ari umusore nyine, bamufata nkaho atuzuye ariko ni umusore. Shumi, yarababaje. Ntabwo byabaye ngombwa ko nshira ifoto ye hano, ariko umuntu wumva ashaka kuzakurikirana ikiganiro cyiwe, tuzabikora mu kiganiro cyacu gitaha. Ese n'umuntu waba wifuza kumufasha, agafasha umuryango we, akagira ikintu yamuremera. Ewa, nabayeho nabi, ndetse n'ukuntu abantu bamufata nk'utuzuye usanga batanamwitaho. Ibaze umuntu ugeze mu myaka 30 na, ariko ukaba usanga nta muntu umwitaho, bose bamufata nk'umuntu w'ikigoryi. Man, umuntu wese ufata nk'umuntu w'injiji, ukamufata nk'umuntu w'igicucu, uriya niwe muntu uba ari uw'ingenzi mu buzima bwawe. Twaje guhura nyine, njyewe ndamwitegereza, ndamuganiriza mbese nk'abandi, muganiriza nk'uko abandi bamuganiriza, nsanga abayeho nabi nyine bidashimishije. Nyine wowe muntu udukurikiye, uri gukurikira ikiganiro, wibuke gukanda subscribe kuri iyi channel yacu kugira ngo andi makuru mashya ndetse n'izindi nkuru zigeze kugeraho umunsi ku munsi. Uyu umusore twarahuye, amazina ye si ngombwa kuyavuga, wenda uzavuga twakoranye ikiganiro nawe umwirebere. Burya iyo ubuzima butaragukoroga ntabwo umenya ko abandi bababaye. Umunyarwanda yaciye umugani ngo ewana akabuze icwende ntikoga, kandi ugasanga ibintu ugasanga muri rusange abantu benshi, nanjye nyiri kukubwira iyi nkuru, simvuze shumi, sinkubwiye ko mbayeho neza gusumbya abandi, ariko se bro, uri njyewe ugasanga famille irakwihakanye, ahantu hose ugeze abantu bose ntibakwitaho, wakora iki? Gusa nyine ikintu ugomba gukora, ugomba kwihangana ugatuza. Shumi, ntukazabone isi, ntukazayibemo nabi mwana, ngo imbwa zose zimutse zitera amabuye. Uzasanga wa mwanya watakaje uri kujya gutera ibuye ya mbwa, wakabaye wakoze ibindi ukora. Ewana, igihe ni amafaranga. Niba ushaka kubaho neza nk'abandi, kuba umukire nk'uko ubyifuza, hari umukire wavuze ngo, nako Bill Gates yaravuze ngo kuvukira mu muryango w'ukennye ntabwo ari ikosa ryawe, ariko kuzapfa ukennye ni ikosa ryawe. Shumi, hari umujama wanga gukorera inote y'1000 cyangwa se 2000 ku munsi, kandi ugasanga bwije ntayo yinjije. Shumi, ntugasuzugure amafaranga, uzakore cyane. Hari abatipe birirwa birukanka ku bakobwa, ugasanga umukobwa ngo ntabwo akwitaye. Shumi, gute se? Ahubwo wowe fata umwanya. Hari umugabo wavuze ngo iyo ufite inyama imbwa zirizana. Nawe kora cyane ugire izo nyama izo mbwa zizizana. Buriya ikintu cyiza kiba ari icy'ingenzi kurushaho ni uko ukora cyane, ugaterwa ishema n'ibyo ukora, ntugaterwe ipfunwe n'ibintu ukora. Inshuti, muntu we dukomeje kubana, kumva inkuru zanjye ziba zakunyuze, ntabwo ndaza muri minsi ndibuze kongera kubakorera n'inkuru zifite na videwo zazo, kugira ngo tubashe kugenda dukurikirana ibintu umunsi ku munsi. Iyi channel yacu ni nshya, yitwa Abami TV. Tugufiteho n'umuhanzi witwa B Park, cyangwa se ni B Park. Tukaba kuri TikTok ni B Park, kuri Instagram ni B Park, kuri Facebook ni B Park OG, mbese kuri social platform zose ni B Park. Okay, dukomeje. Wowe ushaka gutera imbere, kora cyane. Ewana, uzabira icyuve n'amaraso, ariko uzagere ku cyo ushaka kugeraho. Abakiriya bavuga ngo bibona bibahenze. Ewana, kandi iteka uba uwa mbere aba yabikoreye, kabone nubwo bavuga ko yibye, iteka uba uwa mbere aba yabikoreye. Shumi, nta muntu waba uwa mbere atabikoreye. Okay, ngushimiye wowe uri kumva iki kiganiro. Muri kumwe nanjye Byiringiro Leonidas, nakagaruka. Tufite comedy nyinshi zisekeje ziri imbere, ntabwo twabibagiye kwica, no turacyashyiraho n'ibintu byinshi. Wowe muntu ushaka gukurikirana ikiganiro twakoze, ushaka kumva aho tugeze, ewana, kanda subscribe aho ngaho, ubundi dukomeze tubana umunsi ku munsi. Ciao ciao. Ndabakunda, ni wa musore wanyu ushimwa n'Imana n'abantu, Byiringiro Leonidas. Kandi mugire ibihe byiza, umugoroba mwiza. Ciao ciao.